Murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Amazina yanjye nitwa Mugabe Eric, ndi umunyarwanda w'imyaka 33, ntuye mu karere ka Nyamasheke, umurenge wa Kirimbi, akagari ni aka Karengera. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nifuje kubagezaho ubuhamya butoya bw'inzira nise inzira y'ubudaheranwa. Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, nisanze ndi umwana uba ku muhanda, kuko umuryango wagombaga kunyitaho wa mama wari warashize, nsigaranye na mushiki wanjye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ubwo buzima nabumazemo imyaka 9, nza gufatwa mu mukwabo wabaye Rusizi, icyo gihe niho nabaga ku muhanda. Abapolisi badufashe, bagiye batubaza uruwahe uruwahe, ndivuga mvuga n'impamvu mba mu buzima bwa mayibobo ku muhanda. Umwe mu bapolisi yaranjyanye anjyana iwe, ansubiza mu ishuri ndiga ndarangiza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndashimira urwego rwa polisi y'igihugu. Si ibyo gusa, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nagize amahirwe nkurikirana inama mwatugiriye hari ku cyumweru ku itariki 17, ukwezi ni ukwa 12, umwaka w'2017. Icyo gihe mwatugira inama, muratubwira ngo urubyiruko muri imbaraga z'igihugu, mwifitemo ibisubizo, kandi nk'urubyiruko mukwiye guharanira kuba kuri table d'honneur. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, iryo jambo rya mbere gitsika mutima rintera imbaraga. Ndagira ngo mbabwire rero, nyimara kumva iryo jambo, ukuntu ryahinduye ubuzima bwanjye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, icyo gihe nari mfite umushinga maranye imyaka 4 nanditseho gukora ishuri. Mbese ni urugendo rurerure, urumva, kuva kuri mayibobo ukajya kuri table d'honneur, urumva ni ibintu nyine. Yego, ndagira ngo ndase ku ntego, nyakubahwa Perezida, mbabwire uwo ndiwe none. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nyuma yaho ngaho navuye aho ngaho nshaka akazi, nshaka igishoro, mbona miliyoni 9, njya gukora ishuri, kuko nari naranditse umushinga w'ishuri ryitwa Hope Academy. Numvaga nifitiye ibyiringiro ko ngomba gukora umushinga w'ishuri kandi ukanteza imbere. Nawutangiriye mu mujyi wa Kigali, ariko nyuma yaho nsubiza amaso inyuma, nibuka akarere mvukamo no ku musozi wacu, mbona ngomba kuwujyana ku musozi wacu, umurenge wa Kirimbi. Niko nabigenje, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ubu ishuri rirahari, rifite abanyeshuri 90, ni icyiciro cy'incuke, nkaba ndi kwinjira muri plan B ifite icyiciro cya primaire. Ndagira ngo mbabwire muri bimwe uko umushinga wanteje imbere, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Si njye njyenyine, ahubwo ku myaka yanjye no ku gihe numvise ibitekerezo byanyu, maze kubakira abaturage babiri inzu zo kubamo, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ikindi, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, iri shuri ryishyurira abaturage 30 batishoboye ubwisungane mu kwivuza buri mwaka. Byamfashije kwiteza imbere, kuko nyirangiza kwiga segonderi, nta mahirwe nabonye yo gukomeza kaminuza. Ubu ngubu ndi kwiga kaminuza muri kaminuza y'indashyikirwa ya Kibogora Polytechnique, nkurikirana mu iby'uburezi kugira ngo nkomeze umushinga wanjye ndifuza kuzagera ku rwego rwa segonderi. Icyo navuga kindi, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni icyo nakoze kindi. Muri ayo mashuri y'incuke nashyizemo icyumba cyita ku bana bafite ubumuga, kuko muri aka karere kacu nta cyari gihari. Rero ababyeyi baracyishimiye, ubu dufite abana 5 twatangiranye nabo bigoye, ariko mbashakira umwarimu wabyize arabafasha, ubu abana bameze neza, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Rero nubwo urugendo rukiri rurerure, ariko ndakomeje mfite imbaraga, kandi nzikura ku gitekerezo mwampaye. Abaturage batuye mu murenge wa Macuba bari bafite amashuri adakoreshwa yahahoze, harimo apedri, ndabegera ndayabasaba ndayabakodesha, ubu maze kuyavugurura. Mu mwaka w'amashuri wa 2022-2023 nzatangizamo irindi shuri ry'icyitegererezo, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ni byiza rwose, urakoze cyane. Ndagira ngo nsoreze, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mbizeza yuko umushinga wanjye ngikomeje urugamba rwo kwifuza abafatanyabikorwa n'abaterankunga kugira ngo nubake ayanjye mashuri, kuko ubutaka burahari. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika,
niyo nzira nifuzaga kubagezaho nsoza mbwira urubyiruko ko turi imbaraga z'igihugu no kwirema mu bushobozi murakoze cyane urakoze rwose komereza aho ngaho nugira ubufasha ushaka uzajye kureba ministeri murakoze cyane uburezi unyuze no mu bayobozi b'akarere n'intara barebe icyo bagufasha murakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika Amazina yanjye nitwa Nshimiye Umukiza Filemo ndi hano mpagarariye n'abatumwa nyakubahwa perezida wa repubulika na koperative yitwa Gisuma Coffee mbere y'umuyobozi muri ino minsi ni koperative ikorera mu murenge wa Giheke akarere ka Rusizi muri 2016 hari umugabo umwe wavuye i Kigali witwa Habiyambere Guillaume yifashisha kampani yiwe yitwa Hidden Wealth araza atwubamaho atwara ikawa z'abanyamuryango zifite agaciro ka miliyoni 43,458,000 ibyo byabaye ryari byabaye muri 2016 wabigejeje he yerega mbashaka kumenya biva icyo gihe hari abayobozi bicaye hano n'abandi badahari twabigejeje mu nkiko urukiko rw'ubucuruzi mu karere ka Huye n'urw'i Kigali turamutsinda dushaka umuhesha kugira ngo turangirize ikibazo amakuru twakuye muri RDB no mu kigo cy'igihugu cy'ubutaka batubwiye yuko yakoze uburiganya mbere imitungo yiwe tiyayiyandikishaho arahari ari heherwa arahari ari mu gihugu uwo mugabo amakuru twahawe na RDB mwibarwo badusubije batubwiye yuko ari i Kigali mu karere ka Gasabo ariko ubwo byo ntabwo ntabwo barakwiye kukubwira aho ari gusa bari bakwiye kukubwira ahubwo bo icyo babikorera none se ko bahazi kuki nta babikurikiranye mu minsi yashize nari nandikiye twe twandikiye minisiteri buretse iby'inyandiko RDB hari umuntu wa RDB uri hano ni muri mortgage registration no kuza gukurikirana ikibazo your excellency yes already and to the conclusion yes sir yes uwo muntu ibyo byuburiganya by'amakampani yahishe hakagira ate bagasanga ntacyo afite warahari yes sir yes we rero ashyirwa aho agomba kujya yes hanyuma ibyo ibyatwaye bikasubirana banyirako yes sir ibyo nta bintu byo by'amacenga bijyaho bikina gusa abantu batakaza icyo kibazo cyawe kiracyemuka vuba murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika niba atanahari bazashaka bazakurikirana umutungo we niyo yaba yawushyize mu yandi mazina y'abandi bantu bizamenyekana bazavanamo ibigomba kwishyura abantu murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika ariko mujyaho ni buraza kumenya namute murahura mute nyiraho ngaho ugende mukemure murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika kunyemerera kubasangiza urugendo rwanjye mu iterambere nitwa Uwankwera Yudita ndi umubyeyi ufite abana bane n'umugabo ntuye muri aka karere ka Nyamasheke muri uyu murenge wa Kagano niho nkorera imirimo ijyanye n'ubucuruzi taratangira imirimo y'ubucuruzi nyakubahwa perezida wa repubulika nari umukozi wa leta nari umunyamabanga mu bugenzuzi bw'akarere k'amashuri ka Nyamasheke hari mu mwaka hagati y'umwaka wa 1998 na 2006 aho leta y'u Rwanda imaze gushyiraho politiki nziza yo kwegereza abaturage ubuyobozi n'ubushobozi nagize igitekerezo cyo gutangiza resitora hari resitora idakwiriye ariko njye mbare ni ngombwa ko mbona ntangize ikwiriye kubera ko umushahara wari mukeya muri icyo gihe nagiye muri banki mfata nk'amafaranga 150,000 ntangiza resitora yaje ari igisubizo muri Nyamasheke cyane cyane abari begereye aho icyicaro cy'akarere kiri kuko yakiraga abashyitsi b'akarere ka Nyamasheke abakozi b'akarere igaha n'amafaranga abaturiye akarere kuko niho twahahiraga ndetse nanjye ubwanjye yangiriye umumaro iyo resitora yaje kwaguka ihinduka hoteli
ubu ngubu ni hoteli yitwa Ibigabiro irakorera muri kano karere ndetse ifite n'ishami mu karere ka Rutsiro kandi itanga serivisi nziza. Ubu dufite abakozi 25 bahembwa umushahara ugera muri miliyoni 2 buri kwezi kandi n'abaturage baturi izo hoteli tubaha amafaranga agera kuri miliyoni 6 buri kwezi kuko ibyo dukoresha byose nibyo tubahayiranya kwa Perezida wa Repubulika. Iyo hoteli kandi yagiriye umuryango akamaro kuko ubu tubayeho neza mu muryango nyako wa Perezida wa Repubulika, abana bariga neza ndetse n'umutungo wariyongereye kuko ubu tubaze ibikorwa tukabiha agaciro kabyo tumaze kugera ku bikorwa biri hagati ya miliyoni 500 na miliyoni 600. Ikindi nishyura imisoro neza n'ikimenyimenyi imaze guhabwa ibikombe inshuro 2 by'umusoreshwa mwiza mpabwa mu ntara y'Iburengerazuba. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ayo mazu nkoreramo ndacyakodesha miliyoni 6 n'ibihumbi 600 ariko mbasha kuyabona, ariko ndimo nzamura inyubako nziza igezweho. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nimubona akanya muze kuhaterera ijisho. Ni inzu iteganye neza n'ibiro by'akarere ka Nyamasheke yitegeye ikiyaga cya Kivu. Izaba nibura ifite inyenyeri enye kandi izaba ibasha gukoresha abakozi batari hasi ya 70. Ifite agaciro rero nimara kuzura kasaga miliyari 2,600,000. Ntabwo byoroshye ariko bizashoboka nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuko muduhora hafi. Ibyo rero nagezeho mbikesha impanuro za nyakubahwa Perezida wa Repubulika zagiye zintinyura zigatuma niyemeza gushora imari mpereye kuri ya nguzanyo ntoya ishoboka. Mbikesha kandi imiyoborere myiza iyo yanyongereye ubumenyi bwo mu gihugu ndetse n'ubwo hanze, bigatuma mbasha gutekereza kure kandi byagutse. Nshaka gusoza nshishikariza abashoramari bari hirya no hino kugira ngo baze bamfashe dushore imari Nyamasheke, tuyigire nziza ibereye abayigana ndetse n'abaturage ubwayo. Ariko nabwo nsoza nyakubahwa Perezida wa Repubulika, iyo nyubako iracyari mu nzira irangira, niba byashoboka mwansabira RDB ikantera inkunga kugira ngo ibashe kuzuzura vuba. Ibyo nari ngiye kukubwira ahubwo ni nyine no kugana RDB. Iyo shoramari wakoze n'ibikorwa bizamuka, mujye mwegera inzego zibagira inama kugira ngo mutashore imari nabi bikazabaviramo ingaruka. Ubufasha babaha bwo ntabwo ari amafaranga gusa, ahubwo ni n'inama yo kugira ngo iyo business yawe igende neza. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Abakozi benshi bo muri RDB baransuye kandi inyubako barazishimiye ziri kuri standari ya igishushanyo cya RDB. Icyo ni igice cya mbere. Hari n'ikindi kizaza kegereye amazi, harimo amazu ya vakanse ndetse n'ibikorwa by'ubukerarugendo. Nitwa Misago Afrodisi, ntuye mu mudugudu wa Kirombozi, akagari ka Mumbu, murenge wa Bushekeri, akarere na ka Nyamasheke. Turabashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika muri gahunda nziza dushima cyane mwadushishikarije yo guhuza ubutaka, aho duhinga imbuto nziza zatoranyijwe, tugahinga imbuto z'indobanure tukagera ku musaruro ushimishije. Muri urwo rwego rw'ubuhinzi rero hari imbogamizi nahuye nayo, aho nangirijwe n'inyamaswa zaturutse muri Parike y'Igihugu ya Nyungwe zinyonera imyaka y'ibigori. Izo nyamaswa ni inyamaswa bita inyende, zikuraho imyaka yose, ariko tubajije uko byagenda batubwira ko izo nyamaswa imyaka zangije zitajya zishyurwa. Nk'abafite icyo kibazo nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ko mwaturenganura kubera ko hari indi nyamaswa iza ari imwe yitwa inkoto ikangiza imyaka y'abaturage yaje ari imwe bakayishyura, iyo myaka yangijwe bakayishyura. Ubundi ibyo nibyo ntabwo imyaka yishyurwa. Waragiye ugatura iruhande rwa parike
bikarenga bikangiza imyaka y'abantu ntabwo nta bantu babishinzwe guhora bishyira iby'inyamaswa zangije ahubwo banakubwira bati mwimuke muve ku ishyamba mureba handi mujya naho ku ishyamba aho bawegereye inyamaswa nyakuba wa perezida wa Repubulika reka nkugire inama ibyo byo umuntu yafasha abantu gusa kubafasha kugira ngo nabwo ntibyahoraho buri munsi nabwo bagufasha imyaka yangiritse rimwe ngo inkende zigaruke zangize n'indi myaka ikindi gihe bongere bagaruke bishyure ibyaherera hese ibyo ariko turaza kubwira aba parike ndetse n'abashinzwe iby'ubuhinzi bakorane namwe kugira ngo ashobore kurinda bari turinde park ariko tunarinde n'abaturage n'ibyo bakora ku buryo burambye ntabwo icyo kibazo cyarangira inyamaswa zone ukishyura zikona ukishyura zikona ntabwo byaherera urumva ko ariko turaza gushaka uburyo abantu babishinzwe abashinzwe amashyamba za parike n'abashinzwe ubuhinzi bafatanyije namwe kugira ngo turebe uko turinda parike n'izo nyamaswa ariko turinde noneho kurushaho abantu n'ibyo batunze byo kwangirika ibyo turaza kubishakira uburyo ariko nanone buretse tugiye gushaka uburyo burangiza ibibazo buhoraho bitari ibintu bya rimwe naje hano nk'ubu bariya abaturage bafite aho bari bafite abayobozi kiriya kibazo kuki kidakemuka kuki abayobozi atari bo bakorana n'izo nzego zibishinzwe hagashaka uburyo ikibazo gikemuka naho umuturage bazakomeza siragire yiruka ajyaha yageracyo icyo kibazo turaza kugikurikiranira hafi ubikurikirane n'abayobozi bawe b'inzego zibanze kugera hejuru meya urabyumva akoze nyakubahwa wa perezida wa repubulika mwanya mumpaye kugira ngo mbagezeho ubuhamya nitwa Giraneza Erasto nkaba ntuye mu kagari ka Nyakabingo umurenge ni uw'Amacuba karere na Kanyamasheke ndi umugabo ndubatse mfite umudamu n'abana batandatu nkaba ndi umuhinzi wa kawa nyakubahwa perezida wa repubulika natangiye guhinga ikawa mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu ntangirira ku biti 350 kandi nabonaga iwacu bahingaga ikawa mu buryo bwa gakondo mu buryo busanzwe nkabona babonamo umusaruro mukeya ariko jye nigira inama ko mugihe nzamaze gutangira guhinga ikawa nzabikora mu buryo bwa kijyambere maze kubitangira ntabwo byatinze nashyizemo imbaraga ariko mbitewe n'inama nyinshi twagiye twakira mwagiye muduha zakaba 350 nakuragamo 530 ariko mu gihe mwakanguriraga abahinzi kongera ikawa kugira ngo rishobore kubagira umumaro mutugira inama muti nibura umuhinzi akwiye kugira ibiti 600 uwo muhinzi azashobora guhangana n'ibihe uko bizaba bihagaze ku isoko nanjye nabishyizemo imbaraga bya biti 600 ndabirenza uyu munsi ntekereza ko mfite ibiti bimaze kugera mu 2,500 navuye ku musaruro ungana n'amafaranga 30,000 uyu munsi ngeze kuri 8,000,000 mu bikorwa nakoze ikawa zamfashije imirimo itandukanye dore ko mwari mumaze kudushyiriraho gahunda y'inganda zitunganya ibitumbwe kandi mbere yaho byari bitugoye cyane usoroma ikawa ugasya ukaronga ukanika byaratuvunaga ugasanga n'abana bacu rimwe na rimwe batitabira amashuri kubera kubashyira muri ya mirimo yo kuvoma gutoba ibishishwa mu ikawa ariko mumaze kudushyiraho umurongo mwiza
wo gukorana n'inganda ziciriritse nanjye nayobotse inganda ntangira kugemura ibitumbwe ku ruganda kandi twibumbira muri cooperative kugira ngo dushobore kujya twegeranya umusaruro uyu munsi rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndabashimira inama nyinshi mwagiye muduha kugira ngo twiteze imbere ku gihingwa cya kawa uyu munsi nashoboye kurihira abana mfite abana biga hari urangije kaminuza izo ni imbaraga zavuye muri icyo gihingwa cya kawa n'abandi nabo bamwe baracyari muri segonderi undi nawe aracyari muri kaminuza ndatekereza neza ko nkoresha abakozi bageze muri 15 mu kwezi kandi nkabahemba amafaranga ageze mu 250,000 aho ntuye nashoboye kwiyubakira inzu yo guturamo n'umuryango wanjye ifite agaciro kare hejuru ya 10,000,000 kandi nshobora kwishyura n'ubukode bw'ubutaka nkabona nabyo bigenda neza nyakubahwa Perezida wa Repubulika uyu munsi ntekereza ko igihingwa cya kawa abantu benshi bagikora mu buryo basa nkaho batagishyiramo imbaraga ariko ndi mu bantu numva nkwiye gukangurira abantu batuye Nyamasheke cyangwa se muri iki gihugu cy'u Rwanda kugira ngo bitabire gukunda ikawa no kuyihinga haba mu bwiza haba no mu bwinshi kuko ni igihingwa cyiza gifite umumaro njye nkunze kunywa ikawa kenshi nimugoroba nicaye mu rugo ariko ndakangurira n'abahinzi cyangwa abantu batuye Nyamasheke n'abatuye muri iki gihugu kujya banywa ikawa ikawa ni ikinyobwa cyiza urakinywa ukumva uraruhutse ukumva umubiri umeze neza nkaba nkangurira rero abantu mwese kugira ngo mukunde ikawa ni byiza no kuyinywa ni byiza ubwo buhamya burafashije rwose ni bwiza nyakubahwa Perezida wa Repubulika nkaba nifuza ko kubera ko nabonye ikawa ari igihingwa cyiza mwadushyiriraho umurongo mwiza abaturage cyangwa se abahinzi bahinga kawa mu gihe cy'umuganura tukajya dukangurirwa cyangwa se abantu bagakangurirwa ko no kunywa ikawa ari ngombwa bakayikunda kuko bategeza kunyobwa n'abazungu kandi natwe ndemeranya nawe rwose urakoze rero ukomereza aho ni byiza ko utanze urugero ujye ukomeza ubwire n'abandi igihe cyose urakoze cyane murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika nitwa Muhizi Anatole nkaba ndi inkeragutabara nkaba narasezerewe muri 1997 ikibazo mfite ngifitanye na BNR n'ikigo cy'ubutaka nyakubahwa Perezida wa Repubulika naguze inzu mu mwaka wa 2015 nyigurira imbere ya noteri w'umurenge wa Runda mu karere ka Kamonyi inzu naguze nari yari ifite ibyangombwa byose ndetse bampa n'igipapuro cya RDB ko atari ingwate ndetse n'ikigo cy'ubutaka noteri wabanyemerera kugura ko nta kibazo inzu yari ifite nyuma ibyangombwa bijya muri imitasiyo abo twaguze kuko ngo yakoraga muri BNR ngo nuko ngo yiba BNR no BNR irangije ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuva 2015 mba muzu ntabwo aho mpumvise ngo BNR ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa ngo naguze no umuntu ari umukozi wabo yarabibye we yari umukozi wa BNR wa BNR witwa Rutagengwa Jarewe we arabiba ngende ariko naraguze mfite n'impapuro za RDB ko inza atari ingwate ngurira muri leta nyine nkuko babidusaba birumvikana yego hanyuma ngo BNR ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa kuva 2015 nyakubahwa Perezida amaze gutanga amafaranga arutayo naguze inzu BNR ariko ijya muri kubuza abantu ijya mu kigo cy'ubutaka gute nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'ikibazo mwaragikemuye Musanze mu giha uwitwaga Dr. Rivera aravuga ngo iminsi itatu inzira aba yatwanditseho nyakubahwa Perezida kuva icyo gihe na n'ubu nkaba n'abasabaga ko rimwe mwanye muri ikibazo kuko n'ubundi abo kuva icyo gihe n'ubu ntabwo byakozwe mu mpanya ko Perezida barushwa imbaraga na BNR baragenda ahubwo bakambwira ngo ninjye gusenga ukagira ngo umuntu udasenga akwiye gutwarwa ibyo ukubwira rinde abayobozi bose ho mpuye nayo yumva ibibazo byanjye akumva ndarengana akambwira tugenda ujye wiragiza Imana itonde vuga buhoro abayobozi warebye ninde nande nande bambwiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika abayobozi b'akarere ka Kamonyi bose barabizi urwego rw'umuvunyi rwasuye ku aho inzira ku Ruyenzi rumbwira ko iminsi itatu ibinyanditseho ikibazo cyanjye n'abadepite bashyizeho komisiyo irambwira ngo iminsi ngiye kiraba gikemutse nta muntu n'umwe utakizi
ari wo Dr. Arivera mwagishinze nawe yarambwiye ati iminsi itatu birakemuka nawe bukeye arambwira ati nuko yambaza imana nyakubaha perezida wa Repubulika mbaye ntasenga bwo natwarwa ibyanjye uheruka kukigezaho ninde mu byavuba hangaha ushobora kuba kiza usibye abo ni urwego rw'umuvunyi rurakize nyakubaha perezida wa Repubulika bo baraje babaza abayobozi b'akarere ka Kamonyi abayobozi barabwira bati natwe byaratuyobeye umuturage wacu yararenganye icyo gihe bari basuye akarere urwego rw'umuvunyi baranje barambwira bati iminsi itatu uzabonye babonye ibyangombwa by'inzu yawe hari umuntu urwego rw'umuvunyi uri hano waba uri hano okay ministre Gatabazi na abantu bashinzwe police hari uri hano iki kibazo ubu turi tugiye mu weekend ariko mu cyumweru gitaha kera kuwa mbere mu minsi itatu kizabe cyakemutse murakoze nyakubahwa perezida wa Repubulika hari gukorwa umuhanda wahuye na Rusizi twahuye n'ikibazo abashinwa batuyoborera amazi mu mazu kuva icyo gihe amazu yatangiye yacu kwangirika tugasana kugeza ubwo ubuyobozi bwaje bukora umuganda bukajya butubwira ngo dutere imigano ngo ikibazo kizakemuka turagumya turabiyambaza none bigeze 2020 biba ngombwa ko inzu zacu zose zigwa hasi ubwo badusohoye mu nzu abayobozi baraje baradusohora bamara kudusohora twagerageje buryo kitubiyambaza twandikira umurenge akarere twandikira n'intara twandikira na RTDE noneho barangije baratubwira ngo murindire ngo igisubizo ngo tuzakibaha noneho tubaho ngaho twongera kubandikira izindi baruwa kuva 2020 icyo kibazo cyatangiye 2012 n'inzu zatangiye gusenyuka baza gukora umuganda akatubwira ngo ibingibi ngo bizarangira ngo nitere ibiti ngo bizakemuka 2020 rero n'inzu zasenyutse twebwe tuzisohokamo kuva ibyo 2020 twanditse impapuro zishoboka n'umuvunyi twaramwandikiye ariko icyo kibazo cyanze gukemura ko ari hehe aho mu Gisakura mu mudugudu wa Gisakura niho turi mu kagari ka Buvungira ngenirwa mu Kamfizi Jeannette abana bacu babaye birara ntago bakiga ayo mazu niyo yabaye nabyo turabiba abayobozi muzaje aba bayobozi banyu muzaje kubareba twumvikanye ko abafite ibibazo nk'ibyo bazaza kubareba mukaba basobanura bikatugeraho tukamenya uko twabafasha mwihute kugira ngo dore abantu bakuri inyuma izina ryawe ikibazo cyawe cyangwa ibyo ushaka kutubwira hanyuma birangire dufate murakoze nyakubahwa perezida wa Repubulika ndabashimira ukuntu mutuyobora neza nkabashimira ukuntu mwumva ibitekerezo by'abaturage mukabikemura neza nyakubahwa imana ijye guhora iguha umugisha nyakubahwa perezida wa Repubulika nari mfite akaganda gatoya nakoreraga mu mudugudu wa Mahoro akagari ka Kamashangi umurenge wa Kamembe noneho wigira ibintu birebire vuga ku ngingo Rwanda FDR iraza iramfungira ifunga harimo ibintu nyakubahwa bansabaga ibyangombwa by'ubuziranenge kandi nyakubahwa ntabyo nari mfite ariko nkabansaba amaboko kugira ngo mbigereho ubwo buziranenge mbuzamure mu gihugu cyacu nifuzaga ko mwamfasha nta kuntu nagufasha kugufasha kugera guteze kungeza ku buziranenge byangombwa by'ubuziranenge abo ngabo baje kugufungira ahubwo basaba bakagufasha ntago bakubwiye ko ugomba gukora iki bambwiye ko hari ibyangombwa bikenewe kandi nta bushobozi nari mfite ibyangombwa bigendanye erega nyine iyo tuvuga gukora ibyo twavuga gukora byose ubwo wumva twongeraho kuvuga mujye mukora ibintu mukore neza mugire mute ntabwo gukora ibintu ari ugupfa kubikora uko ubibonye gusa none ubwo buziranenge nibwo uba warahereyeho
ukora ibintu uhereye kuzuza ibyo by'ubuziranenge. Iyo uhera aho ngaho byajyaga gutwara amafaranga angana nayo wakoresheje ibituzuza ubuziranenge. Nicyo kibazo. Nawe rero uzagende ugane abayobozi b'akarere ubabwire ikibazo cyawe ufite icyo ari cyo, hanyuma noneho no kugufasha byahera aho ngaho. Njyewe nta kuntu nagufasha kuzuza ubuziranenge, sinzi amavu n'amavuko y'ibyo ukora, ntabwo nzi aho ku bayobozi. Abayobozi mufashe abantu mujye mubabwira mu byo banakora bahere kukuzuza ubuziranenge. Umuyobozi w'akarere wamwumvise? Aha. Ubimugezeho? Ndabimugezaho, murakoze. Aha. Undi? Amazina yanjye ni Esperance Nyirasengimana, mu rugo ni hano Nyamasheke mu murenge wa Rangiro mu kagari ka Banda. Mbere na mbere ndabanza gushima Perezida wa Repubulika waduhaye amashuri, yongeraho n'andi mashuri ya nine, natwe abana bari mu cyiciri cyo hasi tubona uburenganzira bwo kujya kwiga. Perezida no kurinda bashimira. Muri uko kwiga muri nine nagize umugisha, niga Troncome ndayitsinda, nyitsindira ku manota meza, ngira umugisha banyohereza mu kigo cyitwa TTC Mwezi hano mu murenge wa Karengera. Uwo munsi nahageze direkiteri waho adusora nijoro saa yine z'ijoro kudukubita, aradukubita cyane, adukorera, araturenganya cyane. Aho ni hehe? Mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Karengera. Meya, ibyo bibazo urabyumva? Yankandagiye ku mugongo bituma mba uretse ibyo. Rega, ndashaka kumenya igihe byakozwe kugira ngo ibyo bikosorwe. Kandi niba byarakozwe, murakoze Excellency. Umudirekiteri agaragaza ko wewe yamuhohoteye, twaramufashe tumushyikiriza inzego zibishinzwe, araburana agirwa umwere. Reka icyo tuzakora ni ukuzashaka uko twagufasha, uzegere uzamushake, hanyuma tumenye icyo umuntu yakora kugira ngo amufashe. Njyewe abayobozi mbora mbibabwira buri gihe banze kunyumva. Ubu noneho baranyumva, njyewe ndiho ndababwira. Bazagufasha, muzamubwire turebe ukuntu twamufasha gusaba. None si urubanza ko baruburanye ndi kwa muganga, namaze umwaka kwa muganga. Turusubiremo? Nta kuntu nanjye nahabwa ubutabera kugeza icyo gihe uwo mugabo ntagajya mfasha n'ikintu na kimwe. Ababivuga. So urumva hari ibintu byinshi bituzuye neza mu byo uvuga. Reka dushake uko tuzagufasha, nicyo cyangombwa. Ubundi icyo ushaka we ni iki? Mbere nifuza ubutabera. Ubutabera bwo buravuga ko bwabaye, ubwo ntabwo twabisubiza inyuma. Ikindi cya kabiri nifuza ubuvuzi, kuko aho rero aho niho tuzagufasha. Reka tugufashe kuri ibyo ngibyo ukeneye by'ubuvuzi n'imibereho. Icya gatatu ndacyakeneye no kwiga nkakomeza amashuri yanjye nanjye nkayasoza. Imibereho mvuga n'ayo mashuri arimo, hari ubuzima, hari n'amashuri. Murakoze cyane. Gatuzashake uko dufasha. Yewe, nitwa Mukamona Natasiana, nduwo mu karere mu murenge wa Bugarama, akarere ka Rusizi, umudugudu wa Gatebe, akagari ka Nyange. Natashe mu Rwanda muri 1995. Icyo gihe perefe yari ahari ari mu Nyakabera, mpabwa umurima isambu yo guhinga. Maze kuyihabwa igihe cyaje kugera hahinduka aho gutura, ni mu Kabusunzu. Hahindutse aho gutura bahaciramo ibibanza abademobi bari basezerewe mu ngabo, ariko jyewe umurimo wanjye ndawusigara. Noneho cyaje gukurikira babahaye ibyangombwa, naho bademo ariko ntibahatuye, ahubwo haguzwe n'abakire. Babahaye ibyangombwa, ngiye gusaba icyangombwa, umuyobozi wari uhari yitwa Rukazamboga arakinyima ngo ni muri Munagiri. Ubwo ndakomeza ndahahinga, n'ubu ndi cyahahinga.
habaye igihe kigeze kuri ikibazo cyawe ni urashaka ndashaka icyangombwa nk'abandi ikibazo ufite ni ukutaba ubutarabonye icyangombwa cyaho hantu hinga cyaho hantu mpinga nicyo gusa mabaranye imyaka 20 n'umunani ubwo kizaboneka ikibazo cyawe bazakiguha vuba havuba uzagiye kuba bishinzwe akiguhe ninde nzagenda aho nyakuba perezida wa ninde nzagenda aho ubishinzwe ninde bakubwire mvuge ko rinde meya wa Rusizi ari hano ndakubwira ko hari yabyumvise ko agiye kubiguha vuba vuba none se je nange burabona ko none se namubwiye azabiguha kandi bindi okay komeza genda je guhinga umurimo wawe bazakiguha ntacyo ngaho nange nitwa Nturanye na Fideli uturuka mu murenge wa Kanjongo akagari ka Kibogora ikibazo mfite umuntu yahohoteye umwana wanjye aramusambanya arangije amukubita ikintu hano arapfa mu by'ukuri okay ibyo byarabaye byagiye mu rubanza byagiye mu rubanza bimaze kugera mu rubanza buranira Rusizi bari batatu hagaragara umwe abandi dosiye zirabura ndamutsinda tujya mu rukiko rw'ikirenga ndamutsinda ariko nyuma gatoya menye ko bagiye kugurisha imitungo nzavanamwe indishyi nandikira meya wari Kamari bagiye kugira ati imitungo indishyi abo ngabo nandikira meya wari Kamari abandikira babwira ko iyo sambi itagurishwa urubanza rugikomeje tuburanye mu rukiko rw'ikirenga ndamutsinda mutsindira miliyoni 5 n'igice nyina w'uwanyiciye aca ruhinga nyuma yasambaye arayigurisha ayigurishije ngana umuhesha w'inyikomunga wandangiriza urubanza witwa Vesa w'Irusizi arya amafaranga ntiyarurangiza amaze kwanga kururangiza nibwo nagendaga ngana maje Maji rambwira ngo nzarega uwaguze n'uwagurishije ndabarega mburi ijambo mu rukiko ndajurangira Rusizi mburi ijambo banca 1600 ubu bigeze byagarukiye ahuko ni ibyanjye muri urwo rubanza banciye 1600 ibyanjye barabigurishije n'umuryango wanjye turi guteragira ubwo birisharinde byagurishijwe n'umuhesha w'inkiko na kandi sagurisha ibyawe ate ngo nuko twaburanye mu rukiko bakancira 1600 uwo muhesha w'inkiko ariho aracyari umuhesha w'inkiko aracyari umuhesha w'inkiko atuye aramukabuka wenda ari hano turi kumwe hano cyangwa Polisi chief job.
baraza urebe meya nawe na urebanuriya kurikira uriya bakubwire